Yes, nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru nanone tugakomezanya kugeza tuyasoje mwebwe batara mu mudasiba kuba muri hano kuri Rwanda Paparazzi TV ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje niba ari ubwa mbere wabugeze kuri Rwanda Paparazzi TV uri umuntu w'umugabo kandi wageze ku gisubizo cy'amakuru ntabwo uzongera kujubesherwa handi hantu habe na gato ugiye kujya ubona amakuru atomoye handi amakuru yizewe ni hano we dukandire kuri subscribe noneho ubundi twikomereze tujye mu makuru nkuko tuba twayabateguri niba mwamaze kubikora mwaduhaye yo subscribe mugakanda no kunzogera njyewe ngiye kubihutisha cyane bajyanine mu kibuga cy'imirwano hano muri Congo tubanze turebe inkuru ikomeje kugenda ivugwa y'umusirikare wa FDLR wagaragaye arimo agerageza guha amabwiriza abo yarari kumwe nabo bivugwa ko bari bari ikimumba ariko babwira ati mukora ibishoboka byose kugira ngo dukubite izi nkozi z'ibibi za M23 noneho turebe n'ukuntu twakwambuka tujye no kurasa mu Rwanda ibi ngibi byavugwaga n'umuntu bigaragara ko ari nk'umuntu w'umusirikare uwo muri FDLR wageragezaga gutanga ayo mabwiriza nk'uko byagiye bigaragara kuri Goma 24 bivugwa ko iki kinyamakuru Goma 24 gikunda no gutangaza amakuru yo kubogama cyane ku mutwe wa FRDC ndetse n'uwa FDLR ndetse bakunda kumvikana cyane basa naho babashyigikiye ngayo nguko rero giranga yo nayo mwe makuru tugiye kuba dusubiraho tubanze turebe uko byari bimeze ariko nanone y'intambara iracyakomeje hano muri teritwari ya Rucuru ahantu hose no muri Kibumba mu bice bitandukanye birenga bitanu byo muri Congo hano muri Rucuru hose hari cyarimo haravugwa imirwano ya M23 ndetse na FRDC dore ko mu makuru yanjye nabahaye naberekaga leta na koloneli bari bamaze gucakira bamutaye muri yombi rero kugeza ubu nanone birakomeza bigenda bivugwa yuko imirwano ikirimo ikiri yose ndetse bigaragara nkaho aribwo yaba ari iki natangira ariko kandi makuru aturuka muri Congo avuga yuko umutwa M23 umaze kugenda ukubita inshuro cyane FRDC mu buryo bugaragara katurebe ku mutwe w'iyi nkuru ukuntu wavugaga ngo hagaragaye video yumvikanyemo FDLR yigamba kurasa mpaka i Kigali ngo bakava hano Kimumba bagahita berekeza muri Kigali amashusho yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga no ku rubuga Goma 24 rutungwa n'agatoki kubogamira ku mutwa FRDC ndetse na FDLR M23 kuri uyu wa 22 ku gicamunsi rwashize hanze amashusho yumvikana amajwi y'umusirikare bivugwa ko ari uwa FDLR ari gutanga amabwiriza mu Kinyarwanda gitomoye ku basirikare bandi yari ari kumwe nabo ari kurasa mpaka i Kigali ngo ni ukurasa ngo mpaka kugera i Kigali muri ubu butumwa bwacishijwe ku rubuga rwashizwe kuri konti ya Twitter rwavuze ko aya mashusho yerekana neza FDLR ko ari interahamwe ziri ku rugamba ikigumba ariho byafatiwe ndetse barimo kwigamba byafatiwe ikimumba aho bahanganye n'umutwe wa M23 ubamereye nabo bakubita umusubiro aya mashusho ariko yanashizwe hanze n'abanyamakuru batandukanye bo muri Congo ntiyabashije kugenzurwa umwimerere wayo uyu murwanyi wari ufite radio ya gisirikare ubwo yavugaga ibyo akoresha code ya Alger yumvikanye asaba bagenzi be gutera amabombe mu gice kirimo ingabo za M23 ngo ndetse bakatera amabombe menshi cyane ku buryo M23 nayo ihaburira abasirikare byagaragaye ko yari yabaye inamba
ahazwi nka territoire antennes ahangaha niho bari bari cyane cyane ariho bari bari kwigambira ariho bari bari kwigambira abarwanyi bagaragaye abarwanyi bagaragaye bafite ibikoresho nk'imbunda nini n'amasasu za mashindigani n'amagrenade nabyo birimo bigaragara muri izo video bari barimo baragenda bakwirakwiza ariko bigaragara ko ari abasirikare ba FDLR bari barimo kwigamba aho ngaho ikimumba kuri ubu amakuru avuga ko FARDC na FDLR bakuyemo akabo karenge bava Nyamirima na Ishasha nyuma yo kumenya ko M23 yageze Keisharo ahitwa Kisharo noneho bahita bavuga bati reka tube twikuriyemo akarenge kacu turebe ahandi hantu dushobora kuba tugiye kwegeka gasaya M23 itaza kutwibindikiranya igahita iturasa u Rwanda rwakunze gushinja FRDC gufatanya na FDLR ariko bakabihakana kugeza n'ubu biba bigaragara yuko aba bantu izi ngabo zombi ziba zirimo kwihuza ibitekerezo ndetse baba bari no kugendana bamaze kuzivangavanga n'izo muri Congo ariko iyo babihakana wumva bavuga ko rwose nta ngabo za FDLR ziba zifatanyije n'iza FARDC kavuga ko nubwo n'u Rwanda narwo rufasha M23 gukomeza igaba ibitero hano ku butaka bwa Congo bati niba koko dufatanyije na FDLR twamaze ibi ni bimwe byari byanditswe atari ko kandi namwe mujye mwibuka ko mufasha M23 gukomeza guhungabanya umutekano wa Congo yewe kuvuga amagambo menshi ntabwo ariko kuyarangiza reka dukomereze mu yandi makuru ndizera ko amenshi mwayamenye mukanya ndagaruka ati ndabasabye impande zose ubwo ni mu nama yari yakoresheje nimube mugerageje muhagarika iyi mirwano kugira ngo ejo bundi imishyirano izajye kuba hano hantu hari ituze nyuma yo kuvaho ngaho yahise yerekera mu baturage bagiye bahunga ibyabo ndetse Perezida Kenya uwahoze ari perezida uyu nguyu ni Uhuru Kenyatta yavuze yuko yatangaje ko yahuye n'ibibazo byinshi by'abanyekongo batuye ahangaha bagiye bahunga babayeho nabi ndetse badafite ibiribwa badafite amazi yewe nibyo kurya kubibona ni ikibazo gikomeye cyane abangaba bari ahantu hitwa Kanyamurukina bafite ibibazo bikomeye cyane babwiraga Uhuru Kenyatta kuba yabatabariza kugira ngo babashe kubona uko barya ndetse n'ibindi bikoresho by'ibanze ngayo nguko reka dukomereze mu zindi nkuru za M23 twagiye tubagezaho ndibaza ko bagerageje kuyabagezaho menshi mu mutari muzi niri gushatira byihuse cyane umujyi wa Goma ntawamenya wabona rwose byihuse hari ayandi makuru akomeje kugenda agaragara ku mbuga nkoranyambaga arimo agerageza kubaza ati ingabo z'ibihugu bya East Africa zaje muri kino gihugu cya Congo mu burasirazuba ubwo ni ukuvuga ni muri Rucuru nyine ati bati izo ngabo ziri gukora iki ko ahubwo M23 yakomeje gukaza umurego kandi zari zamaze kuhagera ati ubungubu koko bimeze bite kubera iki batari kwigaragaza ngo bagire icyo bashobora kuba bakora ngayo nguko rero ngirango ibyo murimo murabyumva ukuntu bimeze hari andi makuru akomeje kuvugwa nayo ari guhihwiswa ariko yo birazwi ibyo byamenyekanye yuko M23 yamaze kubona drone izi drone kuva aho zaziye abantu bakomeje kuzigeraho urujijo bibaza bati se izi drone zavuye he amakuru atari hivumbi ndetse rwose no kumena umuceri bivanze izi drone zaguzwe mu gihugu cya Iran ndetse nini z'ubwoko bwa kamikaze nazo zije kugira ngo zikubite ikintu cyitwa FDC twe tumena umuceri nta bintu byinshi ndetse mwe mwabonye ebyiri ariko mu by'ukuri ni drone zikabakaba 20 ziri hano zibitswe n'umutwa M23 amakuru avuga ko izi drone zageze hano mu mutwe wa M23 mu byumweru bibiri bishize zikaba aribwo zari zimaze gusesekara aha
ahangaha ariko zihageze ntabwo bahise batangira kuzikoresha kuko urebye abenshi nta notion yo kuzikoresha bari bafite bagombaga gutegereza abagomba kuzaza kubereka uburyo bakoreshamo izi drone za kamikaze rero zikaba ari uwo mubare kugeza ubu ngubu ushobora kuba uri muri M23 ntawamenya niba zaraguzwe niba ari inkunga ibi ngibi nibyo tugishaka kugira ngo dukurikirane noneho tuzabaramburire neza amakuru twayavuye imuzi kuko abantu benshi batangiye kubona izi drone batangira kwibaza aho zavuye kandi mu by'ukuri ari zaravuye muri Iran zihita ziza ahangaha ndetse akazi zikaba zanagatangiye kugakora ariko M23 kubera yuko itarazigiraho notion cyane ikindi cya kabiri ikaba ifite n'ubwoba bw'uko bashobora gushyiraho nyinshi nk'eshatu cyangwa enye FRDC nk'inshuro nko kuzoherezayo nk'ebyiri cyangwa eshatu ariko bakaba nabo bafite ubwoba bari gukeka ko FRDC ishobora kuba yazimanura bikaba ngombwa yuko batangira guhomba hakiri kare kandi urugamba rukiri rubisi rero niyo mpamvu baboherezayo nka kamwe kugira ngo kabanze gakore ubutasi nyuma nikamara gukora ubutasi nibwo bashobora kuza kwifashisha kuba batangira kubwohereza kugira ngo bugukubitire ikintu cyitwa FRDC mu bice byose barimo icyo gihe iyo drone irimo irakuzengereza abandi bagaca hasi bagira icyo bashobora kugeraho kuko drone iba yaje imaze kukuzengereza kandi none ikindi cya kabiri hari amahirwe menshi yuko izi drone zishobora no kutamanurwa bitewe n'uko zakozwe n'uburyo zikoramo ibintu byazo zishobora kujya zoherezwa zikaza zigakora ibyo zigiye gukora nyuma mu minota mikeya itari myinshi zikaba zishobora kuba zakase zasubiyeyo cyane cyane dore ko M23 itazohereza na kumanywa ikunda kuzohereza mu masaha ya nijoro aho biba bisa naho bwije umuntu atashobora gupfa kubona aka ka drone rero mu yandi makuru munako wakomeje kugenda tubona ku mbuga nkoranyambaga wabonaga ba byabaye urujijo nta muntu urimo kumena umuceri cyangwa ngo abe yashobora kuvuga aho izi drone zaturutse ni kamikaze zaje zivuye muri Iran ziba zihingukiye ahangaha muri kino gihugu amakuru tudafitiye gihamya tutari twaba no kumenya neza niba zaraguzwe cyangwa se ari inkunga cyangwa barabashiriyemo imiyaga bakazibaha kandi ikindi cya kabiri hakaba nanone hategerejwe abandi basirikare b'inzobere kugira ngo babigishe ukuntu bazatakisha n'ukuntu bashobora kuzohereza zigakubita umwanzi ndibaza ari iyo nkuru narinje kugira ngo mbabwire ubwo reka tuze gukomereza mu yandi makuru nanone y'igoma turacyayafite nayo turakomeza tuyabazanira uwiteka abahezagire.